Igitondo cyiza nshuti bavandimwe mudukurikiranye muri mu mpande zitandukanye zo muri iki gihugu cyacu igihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no hirya no hino mu bihugu bya Afrika, bari mu Uganda, bari Tanzania, bari mu gihugu cya Kenya, bari mu Burundi n'ahandi henshi, bari mu Burayi, bari muri Amerika, bari muri Aziya ndetse no mu migabane uko ari 5 muri Oceania. Mu by'ukuri Imana Data wa twese ibishimire. Ndabizi yuko gahunda za televiziyo Umuhamagaro TV JP muzikurikirana muri benshi cyane. Jewe murimo murumva ndi Jean Paul Kimanuka, umunyamakuru nkaba nanakurikirana ibintu byinshi cyane kuri televiziyo yacu y'Umuhamagaro. Hanyuma rero nkuko twabasezeranije tudatinze, twagiye tubizeza cyane ko tuzabazanira abantu batandukanye bafite ubuhamya bwinshi bw'uburyo butari bumwe ndetse n'ibyigisho bitandukanye by'ijambo ry'Imana. Hanyuma rero uyu munsi twabagendeye turanyaruka, tubagerera mu gace kitwa mu karere ka Gasabo, mu kagari ka Kagugu, mu murenge wa Kinyinya. Ahangaha niho twatunguye cyane tuhasanga umusore. Musore, wagerageza ukaturamutsa ukaramutsa abantu bagukurikiranye? Yego. Hanyuma mu by'ukuri byashoboka yuko wakomeza ukanatwibwira bakumva amazina yawe? Yego, nta kibazo. Uragerageza kongera ijwi ryawe, ariko mu by'ukuri unisanzura kuko abantu bagukurikiranye ni abantu bafite bakeneye cyane kubohoka, kandi hanyuma kugira ngo abantu babohoke mu by'ukuri biterwa nawe n'uburyo wabaganirije bitewe n'ibyo wabagejejeho. Wagerageza rero ukisanzura kabisa ukavuga cyane ku buryo mu by'ukuri umuntu wese abasha kukumva bitarinze kuruhanya. Amazina yawe bwite ubundi witwa nde? Amazina yanjye ni Twambazimana Olivier. Twambazimana Olivier. Olivier, uri umusore cyangwa uri umugabo? Ndi umusore. Rero Imana ishimwe cyane, ndatekereza ko ukijijwe kandi bibaye byiza. Imana ikurindiye mu gakiza, uri umusore ni byiza cyane. Bibiliya ibavugaho byinshi cyane, abasore igihugu kibavugaho byinshi cyane kuko muri imbaraga z'igihugu. Ntekereza ko rero mu by'ukuri twagusuye twakugendereye, ariko twumvishe ko ufite byinshi wifuza cyane kutuganiriza, kuko ntekereza ko bihari. Yego, birahari cyangwa turabeshye? Birahari, ntabwo mubeshye. Okay, noneho rero Twambazimana Olivier. Twambazimana Olivier ni muntu ki? Twambazimana Olivier yabayeho mu buzima bungoye mu kuvuka kwanjye. Wabayeho mu buzima bukugoye mu kuvuka kwawe. Ndumva ko abantu benshi se bagiye bose babaho wenda mu buzima bugoye cyangwa se bakanavuka bigoye. Wowe umwihariko wawe ushatse kubwira abantu ni nkuhe? Umwihariko wanjye niko nshaka kubabwira ukuntu nabayeho bingoye cyane kugeza n'uyu munsi bikingoye. Ntekereza ko wabayeho bikugoye na n'uyu munsi biracyakugoye cyane. Wagerageza noneho ukatunyuriramo ukisanzura ukabwira abantu nyine muri rya jwi rwose ryumvikana, ukabwira abantu ese ubwo buzima wabayemo buraza kugufasha iki? Abantu badukurikiranye bari mu bihugu bitandukanye, ese biri buze kubavana he bibageze he? Wagerageza noneho ukatubwira cyangwa se ukabwira abagukurikiranye. Ndabizi ko ukurikiranwe n'abantu benshi cyane muri diaspora hirya no hino baragukurikiranye, hirya no hino muri Afrika, hano mu gihugu cyacu mu ntara zitandukanye. Ndabizi ko ubasha gukurikiranwa n'abantu benshi cyane. Wagerageza rero ukabwira abantu ibintu ubuzima wabayemo buri buze gufasha iki abantu. Gerageza utunyuriremo, kandi nta kibazo. Wifuza no gusenga, wifuza mbese icyo ushaka ugikore, uri mu rugo wisanzure. Ntacyo twamanza twasenga kugira tubwire abantu badukurikiranye bumve ko hari Imana ifite ahantu igenda izamura umuntu, ifite aho igenda imukura,
kuko buri wese aravuka Imana ifite icyo yamuteguriye. Rero nasenga Imana ikaza gukomeza tugira neza. Ntacyo senga hanyuma uze guhita unakomerezaho ubwira abantu uwuriwe ubwo buzima bwawe iby'Imana yagukoreye mu buzima mbese utambutse ubwo butumwa. Imana iguha umugisha cyane. Amen. Uwiteka Mana ndagushimye, Mana nziza, Mana ifite icyubahiro, Mwami Mana uri mu isi no mu ijuru turakwemera, kandi Mwami Mana niwe urengera imfubyi n'abapfakazi badafite shinge na rugero ukabitaho Mana. Mwami Mana amasaha nk'aya ngaya dore ndi imbere yawe, reka ukomeze ugire neza, ni wa mugaragu wawe Mwami Mana ugukorera utandurisha iby'isi, kandi Uwiteka Mwami Mana reka ukomeze utubere maso, weretse imfubyi n'abapfakazi aho bari hose, reka ubarengere Mwami Mana, ndetse n'abarwariye mu bitaro nabo ubakize uwite. N'igihugu cyacu ndagisengeye, reka ugihe umutekano, ugihe Mwami Mana amahoro, kuko utakirenze ntabwo abarinzi babera amaso ubusa, ariko iyo uturenze biba byiza cyane Uwiteka. Wanyemerera ukomeze ubane natwe ku izina ryawe Yesu Kristo, amen. Icyo ngiye kubabwira mu buzima bwanjye, nabayeho ndi umwana, mvukira Uganda. Maze kuhavukira mama wanjye aza kwitaba Imana, yitabye Imana afite imyaka 9. Muri iyo myaka 9 natangiye kugenda mbabara. Noneho maze kwitaba Imana, ubwo ngubwo ikintu cyakurikiyeho, papa na mama bari babanye nabi, batabanye neza, bagenda bahora barwana, bafatana, bakora buri kimwe cyose. Papa akajya abwira mama ati nyamaze nzakwica kuko ntabwo numva ko uri umugore unyuze. Icyo gihe papa akaba ashaka kuzana undi mugore, mama noneho akabyanga. Noneho yabyanga, papa akavuga ati rero n'ubu byanze ngewe mfite icyo nzakora. Icyo gihe cyarageze, ibyo nabaga ndi kubireba, ariko nyiri umwana mutoya nari nagira igihe cyo kujya no ku ishuri. Nuko papa yari afite umutungo Uganda, dutunganiwe nta kibazo. Ubwo papa akajya afata bya bintu akagurisha. Yamara kugurisha noneho mama akavuga ati se ko uri kugurisha inka, amasambu yagurishije yamaze, abana uri kubyara uzabamaze iki? Papa akavuga ati rero jewe uyu mutungo no wanjye, ntabwo wakwiye umutungo kwa sko na nyoko, byose nabijya nkabimara. Icyo gihe noneho mama na papa akajya barabarwana buri munsi. Noneho igihe kiragera, papa akabwira mama ati rero ngewe nzakwica kugira nzane undi mugore. Papa noneho mama akavuga ati rero kunyica ntabwo uzanyica kuko ari yandemye. Noneho papa yashaka kuzana uwo mugore, mama akabyanga. Noneho yabyanga, noneho papa wanjye noneho aragenda ashaka umuti wo kugira ahuhe mama nyine ngo abe asare, ubundi gone ko nazana undi mugore. Uyangane gato ko nguciye mu ijambo, sobanura neza aho hantu. Ese koko uwo ni umuti wagombaga, birashoboka umuti wakica umuntu, cyangwa mu by'ukuri bwari uburozi mu by'ukuri yaragiye kumuha? Yaragiye kuko yarashaka kuzana undi mugore. Uwo mugore nyine yaramubwitiriwe kugira tubane, genda ujye gushaka umuti mu bapfumu w'inzaratsi, umuhe, noneho numara kumuha azabura ubwenge, ate abana ate n'urugo, noneho nzaze tubane. Noneho papa aragenda azana wa muti awuha mama. Ariko amaze kuwuha mama, arangije mama noneho wa muti wo kugira noneho umugira umusazi, ahubwo bamuhaye ibyo kumwica. Bivuze ngo bamuhaye uburozi.
bibwiraga yuko bagiye kumusaza biza kurangira bamwishe. Noneho ikintu yari amaze iminsi akavuga ati nyamaze ati ahantu ngiye kunaga agati ntabwo nzahakurenza nijya kugushingura. Niko papa wawe yabwiraga mama wawe. Ubwo yamaze kunywa umuti nyine mama arangije kunywa, ubwo nyine umanza ntiwahita umwiciraho. None papa kuko yari azi ibyo yakoze akamubwira uti reba ahantu ngiye kunaga akagati ntabwo nzahakurenza ngiye kugushingura. Noneho mama wanjye akabaho ari umuntu ukijijwe usenga. Noneho igihe kiba kirageze, noneho mama afatwa kuwa kabiri, yafashwe kuwa mbere. Ku cyumweru nimugoroba abantu bari baje kumusura tuvuye gusenga. Noneho kuwa kabiri kuwa mbere mama arafatwa, arabyuka arakubura mu gitondo. Amaze gukubura ahita avuga ati mu nda harandiye. Mu nda hamuriye, noneho asubira mu buriri ajya kuryama. Amaze kuryama noneho arambwira ati mu nda harandiye. Ariko nabwiye ni mama se ni ibiki bikuriye mu nda. Noneho amaze kurwara abatatse mu nda, aribwa mu nda. Yari afite akana k'amezi 6. Noneho uwo mwana w'amezi 6 noneho akajya ajya kumwonka. Noneho agiye kumwonka mama agafata wa mwana akamusunika bitewe n'uburibwe. Noneho umwana akarira. Mwana yamara kurira akambwira ati Olivier ngwino hano, fata umwana umutware. Ibyo nyine yabivugaga mu Kiganda, yabone kuvuga mu Kinyarwanda. Noneho namara gufata umwana nkamugeza hanze, umwana akarira. Mama mu nda haramuriye guhera saa 3 za mu gitondo kugeza ejo mu gitondo n'undi kwa kabiri mu gitondo haramuriye. Arangije noneho wa mwana akajya atangira kumbwira ati mva rero umwana uzite kuri bene nyoko. Atangira kumbwira amagambo menshi cyane ngo reba ndapfuye, nzize sko, nziza abagore agiye gushaka kari ni mwebwe nzize. Rero mwana wanjye uzite kuri bene nyoko, uzabarere, uzababe hafi, kuko dore niyo mfura mbasizemo kandi ugomba kuzabagirira umumaro. Niba byashoboka wakibutsa abantu icyo gihe wangana gute ku buryo mama wawe yarakugiriye icyizere cyo gutangira kukuraga kumenya bene nyoko, kandi mu by'ukuri wenda nawe mu by'ukuri wari ukiri muto, wari ufite imyaka ingahe icyo gihe? Ari ufite imyaka 9. Hanyuma atangira kugusigira umuruho wo kwita kuri bene nyoko. Mu by'ukuri nawe uri umwana. Nagenda umwana. Birababaje cyane kabisa. Wakomeza noneho akajya ambwira ati rero Olivier urabona niwo mfura mfite, bene nyoko uzabiteho, bene nyoko uzamenye ko bariye, uzabajyane ku ishuri. Ubwo icyo gihe ngewe nabwo nakagiye mu ishuri kuko nyine ntabwo nigeze niga. Noneho ubu tuvugana wicaye ahangaha ntiwigeze ukandagira mu ishuri? Ntabwo nigeze niga umunsi n'umwe. Umuntu akurebye mu by'ukuri yabona ko wize, ariko ngira ngo ni bwa bwiza Imana ijya yitangira, kuko Imana iduhisha, niyo mpamvu. Noneho ubwo ngubwo nangira ko ni se mama ugiye he, akambwira ati njyewe ngiye gupfa, ariko nubwo mpfuye mfanya agahinda n'umubabaro kuko mbasize ku gasozi. Nta muntu mbasigiye uzabitaho, isiko dore abaye igisambo, ntanjye aranyishe, ahubwo namwe muzaza munkurikiye. Ariko mu by'ukuri kuko ari icyo twe twaravuganye n'Imana, ntabwo twigeze dupfa. Buretse gatoya ko utubwiye yuko wari ufite imyaka 9, wari waravuganye n'Imana gute? Mbese ku myaka 9 mu by'ukuri wabwira abantu bagukurikiranye gute ko wari uzi imvugo y'Imana, wari uzi gutandukanya ngo Imana iravuze ntivuze? Ako kantu ugerageza ukabwira abantu ni gute mwari mwaravuganye n'Imana? Ukuntu Imana twavuganye nayo
mama yarakijwe cyane agiye gusenga Imana imubwira uti abana we nzabahagararaho. Okay, sawa noneho wakomeza ntacyo ubwo ndabyumvishe. Noneho ubwo icyo gihe ndangije mbwira mama ni rero mama ndabona ibintu byabaye ibibazo. Kakana noneho akajya akambwira ati heka kana none umara kugaheka ujye hanze. Ngaheka umwana ntabwo ari nzi guheka abana kuko bankurikije maze gukura abandi bose bo baba bakurikije bakiri bato bato. Noneho wa mwana w'amezi 6 nkamuheka namuheka mu mugongo umwana akarira. Rero abwe ni umwana aranze yanze guceceka mu ibere yamushira kwibera akamusunika hirya ati rwose ndi gupfa ndi gushira. Noneho icyo gihe babigeze mu masaha ya saa 7 z'amanywa. Arangije arambwira ati rero genda ubwire umugore wita Miriana twe duturanye hirya yaho umubwire aze hano noneho umubwire. Noneho umugore navuye kumuzana abwira mama aramubwira ati rero ikintu ndi kwamubwire no muturanye ufite abana banjye uzabiteho turabona na moro nigeze ngira mu rugo ariko nyine ibintu bibaye ibibazo. Aravuga ati se none ugiye ati rwose ngenda gupfuye birarangiye. Noneho ikintu cyambabaje kakana mama bakimye ibere. None akana nkagahiga kana karira nanjye agenda kakanyica nkarira mu by'ukuri. Noneho kakana kakarira akambwira ati shaka ibere. Kana ni gato ubwo kamaze agaheka nkagera hanze nkakazengagiza. Babigeze saa 12 z'ijoro papa ntabwo ari yaza ahaziye aza ari kubwira mama ati yahereye ku muhanda ari kuko ati konse twagapfuye ntabwo rapfana n'ubu ngubu ariko umutuka bikomeye cyane. Aho hantu hatinde gatoya bisobanuye ngo ibyo bibazo iso yamaze gukora ibyo bintu amaze kuroga umugore we birangira anigendeye ntiyongera gukandagira mu rugo. Bivuze ngo ibyo byose uwo muruho wose nyoko yagiraga so ntiyarahari yari yagiye. Yagiye. Noneho papa baraje saa 8 z'ijoro aratangira ati konso ati gapfega ibiki n'ibiki arirahira aramugati na none ntabwo ari wapfa ati none wagapfa wati ntabwo uri umugore urimo mbega yubatse urugo rubi cyane rubangamye ariko nta kundi byari bikugenda. None icyo gihe noneho mama aravuga ati n'ubundi ntabwo ndapfa kabiri napfuye ahubwo igisigaye no kunshingura. Noneho biba bigeze sangahe papa barambwira ati rero aramagurutse ati genda ubwire umuntu wanyu ko wanyaze hano umubwire ngo cyanye nabo kirapfuye. Nafashe urugendo nk'urw'amasaha 2 kuko muri Mubende arantu habakiri ibyaro ira district ya Mubende ira Uganda. Noneho ndagenda mbwira umuhungu wa mama wacu ndabwira rero papa arambwiye ngo mama yapfuye. Umuhungu yahisaza yambaye ubusa umugore wazamutwaje imyenda hageze aravuga ati se konso urapfuye kuko mama bamwitaga konso. Konso urapfuye ati oya ati gose ati ni konso ni konsolata ni konsore. Okay sawa komeza. Mama aravuga ati rero wa muhungu we nta kindi kintu nafite cyo kurenzaho ubwo nyine birarangiye yapfuye. Noneho papa aravuga uti kibe wagapfaga ahubwo. None harangije byakiye mu gitondo bafata mama baramwoza noneho bamujyana kwa muganga. Bamugejeje kwa muganga noneho mama kakana nako baragatwara urumva ntabwo kari kakibona bagahaye amata kayanze bakagira mama mugeje kwa muganga bamugejeho nka saa 2 za mu gitondo. Ubwo nanjye nkajya nibuka byene mama yambwiye arebo twaratumurikira mwana ni dutoya cyane bana nta kintu twakimarira nanjye ubwanye ntabwo nishoboye kwiyita. Ubwo icyo gihe mama ageze kwa muganga hano bita mu Gifumbira amaze kugera aho ngaho noneho mama bamushizemo seromo mama batangiye kugarura amaraso. Arangije noneho abyo umuntu ari umurwaje aravuga ati rero mumbwire umuhungu wanjye Olivier aze hano mubwire. Noneho banumaho ndagera ngeze kwa muganga bwari kwa kabiri.
maze kugera kwa muganga noneho mama arambwira ati rero abiri umuntu umurwaje ati sohoka mvugane n'uyu mwana. Mama arambwira arongera muri ya magambo ari yambwiye arongera yasubiramo arambwira ati rero tuvugane ubwa mbere nanjye mumbonye wongeye kubona isura yanjye. Ni ukuri birabangama cyane ndabona isema kuko ugiye arambwira ati ikintu nakubwiye dore nyoko wanyu azabarya, nyoko wanyu ntabwo azabyemera ko tuvukana. ubwo nyoko wanyu yavugaga nyoko wanyu yavugaga n'uwuhe? Yavugaga mama wacu uvukana nawe. Yego. None akavuga ati mwana wanjye yo mu Rwanda ari ahantu hano gucya na gucya hari ubutaka nagabanye ariko iswo nabwo ari ryazaburya ariko icyo nzi cyo nyoko wanyu nabwo ntabwo azabemera. Mbega mbwira byinshi arangije ansezeraho aravuga ati rero none nyoko uzabiteho kandi icyo nakwifuriza ni kuzaguma mu Mana mutimana. Hanyuma mu by'ukuri ngira ngo urihangana dukomeze tuganire kugira ngo dukomeze dusangire ibyo kurya. Ibi byo kurya ntekereza ko biryoshye nubwo mu by'ukuri ari ibyo kurya biteye agahinda. Tumaze igihe cyangwa se hamaze igihe hagaragara abantu bamwe batari benshi cyangwa batari na bose bagenda batambutsa ubuhamya ariko bw'ubutuburano. Mu yandi magambo bavuga ibintu bitabayeho. Bavuga ibintu bitabayeho, bakavuga aho babaye batarahabaye, bakavuga ibyo bakoze batarabikoze, aho bagiye batarahagiye, ubuzima babayemo batarabubayemo, bikaza kurangira ahubwo bibangishije abantu cyangwa se ndetse n'abakunzi bacu badukurikirana babifuza. Hari abantu mu by'ukuri baba barushye baba bakeneye kuruhuka bumvise ubuhamya. Mu by'ukuri hari uburyo nyine nawe wumva ubuhamya ukumva hari ahantu bukuvanye hari naho bukujyanye. Wagerageza ukatubwira ubuzima bwawe burababaje nubwo wenda buri muntu aba afite ahantu yanyuze hakomeye ariko burya aho twanyuze hatandukanye. Mu by'ukuri mu buzima bwawe ndumva iyi miruho yose watangiye kwigira ariko uri umwana. Kugira ngo abantu badukurikiranye barusheho gusobanukirwa neza, barusheho kumva neza, banyurwe neza n'ibi bintu. Mu by'ukuri watubwiye ngo wari uri mu gihugu cya Uganda. Umuntu ashobora kwibaza ati ese bibaho ko umuntu yaba arimo arapfa undi muntu akamuhagarara hejuru akajya amushinyagurira amubwira ngo ni gipfe kabisa? Ibyo bintu umuntu yabyibaza kuko ni ubunyamaswa. Umuntu arimo arataka arimo arapfa undi akamuhagarara hejuru ngo yapfa genda. Ibyo bintu birashoboka? Byarabaye narabibonaga. Hanyuma icyo gihe ariko mana twese tukareba kuko nge nararirize nabe n'impamvu muri kire bose bakarira. Noneho reka turebe mu by'ukuri ibyo bintu we kurwaye uruhande nk'umwana wari mukuru mu bana biwanyu, ureba ibyo bintu wenda unabisobanukirwa kuruta, wabyakiriye ute wumvise nyoko atangiye kukuraga, atangiye kukubwira ati ndagiye, asohoye uwo muntu amubwira ati mbwirira umuhungu wanjye anyegere hano? Mu by'ukuri wabyakiriye ute? Watangiye kumva ibintu arimo arakubwira, ese wumvaga uzabishobozwa n'iki? Kandi mu by'ukuri nawe ubwawe wari umwana, ese waje kubigeraho? Byarakunaniye? Bimeze bite? Gerageza utubwire. Naje kubigeraho, yamaze kubimbwira ndarira kuko niwe mubyeyi mfite umunda. Ndangije noneho ndataha, ngeze mu rugo. Ubwo watahaga uva he? Navuye kwa muganga. None nta kibazo wakomeza. Noneho ngeze mu rugo agahinda n'umubabaro bikomeza kundya, ariko nareba papa navuge ni kibaye ari papa apfaga mama agasigara kuko undi papa nta kintu yari atumariye. Yarafataga inka byose akagurisha, urumva nta kintu yari yitayeho. Noneho ngeze mu rugo bene mama nabareba agenda akakanyica, avuge ni se koko ko nati imyaka 9 nzaba mari biki. Noneho
mama wanjye arangije afata abwira papa ati rero nsohora ngeze hanze, icyo gihe ari maze kugera mu rugo, nsohora ngeze hanze noneho njye kureba hanze ko bameze. Icyo gihe amaze kumufata mugeza hanze, mama arangije areba hanze ho gake arongera aravuga ati rero nsubiza mu bitaro. Amugejeje ku gitanda papa wanjye abafashe mama aramwegamiza gutya, mama ahita apfa gutya avuye aho hanze. Amaze gupfa noneho papa we yabonye umuntu yigonze ijosi, ageze gutya asanga yarangije gupfa kuko ntabwo yigeze apfa ngo asambe. Ubwo arangije nyine ari itangazo nyine ryahise riza riravuga umuntu mbese rihita riza ngo twari dutuye, bazanye amatangazo yo kumubika ko yapfuye. Noneho icyo gihe nyine data wacu niwe waje abitubwira. Noneho hari abaravuze ati wa mugore hano hirya amaze kuvamo umwuka arapfuye. Noneho njyewe abimbwiye wari mfashe urugendo ngiye gusenya inkwi duhurira mu nzira ari kwibwira abo bantu. Arambwira ati rero subira mu rugo. Ndababwiye ni oya ntabwo nsubira mu rugo. Noneho bavuze ngo noneho ngo wa mugore hano igihe yapfuye mpita numva ko ari mama. Noneho nafashwe n'isereri nikubita hasi ndazindara. Ndavuga ndi koko umama niwe waba upfuye aya masaha mavuye. None nkareba ibintu noneho yambwiye numva byose bise noneho binesha. Ubwo nageze mu rugo mama hashize iminota 30 babaramuzanye umurambo. Kuno baje bamutwaye baje bafashe ibiti bahamba papa yanze kwishyura imodoka ngo n'amafaranga yifitiye. Bafata ibiti bahambira kuri moto, barangije ngamutambika kuri moto, barangije bazana umurambo gutyo ngo batwaye ingurube. Aho hantu hatinda gatoya. Nubwo wenda ntekereza ko ari mu gihugu cya Uganda, sinzi wenda umuco w'Abagande n'Abanyarwanda wenda ntabwo nabimenya. Ahangaha mpise ngira ikibazo kandi n'undi muntu ashobora kuzibaza, ese ibi bintu urimo uravuga hari mu mwaka wa ryari? Yashize imyaka 11. Bivuze ngo ubwo ni muri 2009. Ya hanyuma ibyo bintu muri 2009 byarabaye. Aho harya wavuze ngo hari mu kahe gace? Gace twe dutiyemo bahita Kiduduma Mubende. Kiduduma Mubende. Ese koko ibi bintu birashoboka ko umuntu yafata umuntu nyamuntu, noneho by'umwihariko ni umurambo birumvikana, akamushyira kuri moto nk'utwara ingurube? Ko ibyo bintu tujya tubibona hano mu Rwanda babikora ku ngurube cyangwa ku ihene. Ibyo bintu biragoye cyane kubyumva, ariko birashoboka ko mu by'ukuri byaba byarabaye, cyane ko hano iwacu sindabibona, ariko ahari birashoboka yuko haba hari ahandi. Bavandimwe mudukurikiranye muri mu mpande zitandukanye, bari muri hano nk'uko nakomeje kubivuga hano mu Rwanda, hirya no hino mu Uganda ho hose, uyu muvandimwe arimo aravuga. Ndamya neza ko hari abantu bakurikirana iyi televiziyo Umuhamagaro TV JP, bari mu Burayi n'ahandi henshi, muri Amerika, Canada, mu Bubiligi, ndetse mbese mu bihugu byinshi, muri za Norvege, Australia n'ahandi henshi mu isi. Ibi bintu umuntu kugira ngo abyakire cyangwa kugira ngo abyumve biragoye, ariko uwo wabibonye imbona nkubone niwe murimo murabona imbere ya kamera zacu. Rero hari ibintu biteye agahinda bigoye kumva, reka tumureka akomeza. Ariko mu by'ukuri isi irimo abantu bafite umutima wa kinyamaswa, ntazi uko nabivuga, ariko ndumva biteye ubwoba. Hanyuma wagerageza ugakomeza. Uratubwiye ngo bamuzanye batambitse ibiti kuri moto, barangije bamushyiraho. Biragoye cyane. Babwiye papa ngo yishyure imodoka imuzana, arabwira ngo n'amafaranga ifite yo gupfa ubusa, kandi ntiyarayabuze mu by'ukuri, yarahari amafaranga. Noneho abandi nyine kuntu biyarangije baravuze ati rero nta kuntu turishyura imodoka atari uwacu. Baragiye bamwishyamba batema ibiti, bamaze kubitema ibiti babihambiranya gutya inyabutatu nk'igitanda. Barangije noneho bafata umurambo bashira kuri bya biti,
bazirika kuri moto. Okay, ese hano mu Rwanda iwacu ko nakunze kubona haba ibintu byitwa ngo ni impetso, abandi bo sinzi ukuntu ni ingobyi, ngira ngo twebwe biwacu niko twabyitaga ngo ni ingobyi. Impetso ni bya ni za zindi bahekesha umwana, abandi bazita ngo ni inkosha. Mu by'ukuri ni ingobyi zimwe za kinyarwanda. Umurwayi yarwaraga bakamushyiramo, hariho ibiti bibiri, abagabo bane bakamuheka ku bitugu. Hariya mu Uganda ho nta bihaba, ku buryo bakagombye kuba mu cyimbo cyo kumutwara kuri moto nk'inyamaswa, nibura baba barashatse iyo mpetso nabo bakamushyira ku rutugu. Ntabwo bibayo. Nabibayo baramuzanye nyine ku murambo, bawugejeje aho ngaho mu rugo, ukuntu ari bamuzanye, bamuhambiriye, bamukura kuri moto, barangije bashira nka hariya. Gatoya nkurogoye, watubwiye ko wavukiye Uganda, bivuze ngo byanga byakunda wabuze ikigande, kugira ngo abantu bataza kugira ngo mu by'ukuri wenda ibyo uri muravuga uri murabeshya. Watubwira gatoya, ubundi umuntu wapfuye mu kigande bamwita gute? Abiranga yafude. Umuntu nyine yamaze gupfa yabanga yafude. Aho hantu kigande nigeze nanjye kucyumva gatoya. Iyo uvuze ngo yafude baba bavuze ngo yapfuye, ariko umuntu wapfuye nkeneye noneho kumva umuntu wapfuye nk'uko twebwe mu kinyarwanda tuvuga ngo ni umurambo cyangwa intumbi. Mu kigande byo babyita gute? Intumbi, umuntu wamaze gupfa nyine. Twogera murambo. Umurambo. Umurambo abiranga yafude. Okay, najya cyasomoko wabarambo abiranga yafude ngabagenda kumuzika. Mukama ko mukisa katugende mu maso. Nanjye urumva ko nigeze